Ngiye kubabwira bumwe mu buryo bwo kwirinda gusubira mu biyobyabwenge igihe umaze kwivuza. Inama nakugira ya mbere ni ugusiba muri telefone yawe nimero z'abantu bose bashobora kugusubiza mu biyobyabwenge. Ya kabiri, guhindura telefone yawe. Ya gatatu, mbere yo gutaha, kumenya neza ko nta nzoga cyangwa ibindi biyobyabwenge usanga aho uba cyangwa se aho utuye. Gukora ku buryo nta gikoresho na kimwe cyifashishwa mu kunywa inzoga cyangwa se ibindi biyobyabwenge kirangwa aho utuye. Guhitamo abantu bashobora kugufasha mu cyemezo cyawe ukabasaba ubufasha. Aha ngaha ngerageje gutanga ubusobanuro no gushaka nk'umuntu umwizerwa cyangwa se wizeye uzajya uganiriza akakugira inama akanagufasha mu buzima bwa buri munsi kugira udasubira mu biyobyabwenge. Kubwira mu mubana ko uyemeje guhindura imibereho yawe. Kwitoza kubwira abantu kutagishaka na gato inzoga cyangwa se ibindi biyobyabwenge. Kwimuka ahantu utuye mu gihe hagaragara ibiyobyabwenge byinshi cyangwa se igihe ubona bishobora kugusubiza inyuma aho ngaho utuye. Guhindura inzira wajya kunyuramo ujya ku kazi niba igucisha ahantu hashobora kuboneka ibiyobyabwenge. Gukora gahunda ya buri munsi irimo imirimo, kwidagadura n'ikiruhuko. Kurya indyo yuzuye kandi nziza igizwe na bya bindi byose, ibinyamafufu, ibirinda indwara, ibitera imbaraga n'ibindi bindi. Gukora imyitozo ngororamubiri nabyo birafasha. Kuryama bihagije ugafata umwanya wo kuruhuka. Bituvuze kuryama bihagije ni hagati y'amasaha 6-7. Kwandika ahantu ibyiyumviro n'amarangamutima byawe ndetse n'ibindi byose bikubaho buri munsi, ukaba wanasangiza muganga wawe bimwe muri ibyo byiyumviro kugira ngo agufashe mu biganireho usubize inyuma. Fata neza imiti yawe kandi ukayinywa uko muganga yayikwandikiye. Kwiyegereza imiryango n'amashyirahamwe by'abantu bahoze bakoresha ibiyobyabwenge cyangwa se gufasha kuva mu biyobyabwenge, twatanga nk'urugero gurupe ya AA. Ni imwe mu magurupe ishobora kugufasha kudasubira mu biyobyabwenge igihe wamaze kwivuza. Izi nama mwazigirwaga na Jean Bosco Murakoze.